Papa Sava. Mana kitai rugusi? Yingi ra guamoni ezar sichiritsi. Zimba inarivi. Njewe ibintu nkora urumva mpindura ibintu uko byari bimeze n'ibi uko byari bikimeze oya diaspora uravuze ngo inzoga yahindura n'ozo sinago nkora mu mayoga urumva ni kumazu nge ndubaka anubakiye se diaspora ahubwo muretse banze ngo uretse kujya kuri ibyo by'amazu wavuze ko ucuruza ahubwo amakariso ziko none se diaspora amakariso wiyatinda uzunguza amakariso diaspora amakariso wiyatinda ho rwose amakariso wiyatindaho ayayo nkunda kuyareba iyo ndi kunywa byeri ni ukuvuga ngo ufite uburwayi bwitwa makariso bye indwaza indwaza none se ubu kunywa ni ukuvuga ngo uhita utekereza mu bwonko bwawe ugatekereza n'uyambaye dore diaspora iburayi mubayeho nakakakobwa gashurangije hano oye si uko bimeze ni ukuvuga ngo aya ngaya hari ibintu nyakoresha none se uraroga se cyangwa none se bana ni mashyashya ndabibona nyine ni mashyashya turacyariho na kano kwa kita bakacyo tikete karacyariho na tikete ariko umva mva nkubwire tuve ku bakariso tuyihoreye makariso yihoreye nyine nge nje ni monda kubwira uri kumbwira ibyo arashaka kumva ahubwo nge oya ukorera mwebwe oya uri buretse n'umukorera hakeneye guhindura diaspora ndahazi uhandi byokizo nkabira mwokirizaho nge nkuri byokizo ha mwicyokizo cyakiri munsi ejuru ari intebe urumva Uchocheza? Munzari michocheza juhari inebe. Urumba. Sabu kumunu, urafuze ngu munu ya kuchereji uchocheza diaspora. Urafesha. Nonese, umunu, nuwe babu, babu, uchocheza. Jewe mumani chifo, mukore rifo 3 meter. Rifo 3 meter. Wana, egu, ha, egu, pe, si habi pe. Haruku wana ngiti jikuta chamba yuhusa. Diaspora. Ngara jira jeshe. Chamba yuhusa, idio si ranji liriho. Ibinago biba bihagije burya mu myubakire reka nkwereke buretse nkwereke diaspora reka iki gikuta tucyambika ikariso tugiye kwambara ubusa wowe rero ushobora kubukunda amakariso ahubwo urayakunda wowe yanywe ya rena sa uravuga ngo gikuta cyambika ubusa ihorere nge ndagira ngo mbanze nkwereke nge bimwe mu bikorwa byanjye urabona nk'inzu sinduzi ari ifoto y'inzu reba inzu urabona nk'inzu ukuntu iba yubatse inje ninzu ninje barayubatse eh iyo bintu byose biri kwibaraza rebi ngunu kuni koze aya mabuye bayiturugarika urayaza aha se ni iburayi hano ni mu Rwanda inzu nayo yishyize ari hirya kicukiro none se diaspora ko ndo zinzu irutwa ni iyi ngiye niyo nziza kuri rwose ariko rero nawe ushobora kuburitesha mu aya harakandi kubona ariko ko bwenge hari buko nonzu yawe da ariko hari ikintu kiri kubura aka busema nudi ararahe muri no zina ikintu iki byo singombwa naga ari ngombwa ngo ubone buse so bujabona harara uhanga urebya abona ho so buja eh dori hano ubone ni bari harara kwibaraza hano se so bujarara kwibaraza pfumura mwimbere nyine pfumura hano mwimbere uje kurara bimbere nawe
cyangwa are mu gikarurane nibikore iyi nzu yawe nago juju buziranenge rero none zindi dafite byumwe je dagendo je wikomereza kazi nzanira kandi kamitsengure ko ibyo ngibirimo none se nyine diaspora wambwiye ibintu by'iburayi ne bamize je ndawegenda ubanze nzanira yo gende ubanze nzanira kandi kabyeri uri uve muri ibyo wowe umukaritas ndi kukubwira ibintu ngi hano nakora kugira ngo business yongere none se kibazo uri guri kwibwira utagutabishinwe ese urambwire ukuntu wahindura inzu ngiye byo birandeba ibyo bosanyuza hanga bakwiye kuba imubwiye ariko diaspora naguzi kwandika ndabize nibuzi kwandika rero andika ibaruwa urumva isaba kazi ka bossi uvuge nibintu wahinduramo sibyo ariko utasaba kazi ho guserve kuko nahitamunika urumva nurangiza urumereze ndujyane ndeze kuri bossi byo nago nabikora byo nago byende nzanira kandi kamitsinge banaka katari kunatsinge ndabundi bakwiye kumunywa ikazi byihorera ibyo nakubwiye nibiriya yego ahantu mukorera si habi pe mu magambo make si habi urumva ariko hari ibindi bintu nge nakongeraho bitewe nge mfite creativity ese ahantu hamaze iminsi 3 ngo none se kutagiye aho heza ahubwo creativity hari ibintu byonyine mu byumba byanyu nabonye bura mu yego ibyumba byanyu umuntu araryama neza yego mufata amaterazi mu byumba abonye haburamo harimo ibintu byinshi cyane eh ubura kuraramo nibigore se bari yaseka barabakeneye birimo babaza bakagenda nyine byubukeneye babirimo si byo subukeneye genda uje mu kazi frase diaspora genda amadorari nyine ase naze n'umwe mu bizamuntu tugarari uje kugenda kuva ku munsi wa mbere ninjira ni shambo ambaye jari dorari nturatunga hi dorari nime mbukubera ko mbonye wanditse amakariso rego ushura guhitugenda oya ese nyera ambara ya makariso Mudi n'isibikapu byawe ntibikirimo ara nabanjye. None sa makariso nyine sa yawe. Ngiye nkwemera amadorari 20 n'intaha. Amadorari? Eh 20. Ari wa yatunga ubwo ni dorari rimwe kabiri kugeza kuri 20. Uko na manyarwanda n'amafaranga ngahe? Hafi 200. Yeah! Ari wabitunga aho? 200? 200. Uzamwe 200. Ya sipora reka rero nkubwiza ukuri. Urumva? Jya mu kazi jya mutumaye amafaranga 200. Boss yanjye hagarara hangaha. Namuriye ngavuga nti ngavuga ni boss ndanira nzanira navuga boss akibesha kwitaba ndanira kamitsinge by'amakariso n'amadolari byihorere nahita uvuga se wumvuze sha ni probleme gérable byihorere kabisa ushatse kuvuga ngo navuga boss ni ceceka sha boss ni ino yego ufite amadolari amadolari 200 ibindi 200 diaspora none boss iyi musi kuri kudukingiriza urumva Sawa simbuka sha simbu. Ari mu cyane. Niko Meze neza. Meze neza. Niko. Mwa. Ni sawa. Makuru. Ni meza. Karibu. Stari. Niko. Makuru y'iminsi. Meze neza. Yego, ayawe se. Anje meze neza. Kuva ngeza hano ikirere cyo mu Rwanda cyanguye neza. Yari ku niko sana bike. Mbiri ese. Urasuko. Urakoze cyane. Shano kuri wakureba ntiya nini yahaga kureba pe. Nawe urabeshye. Amakuru y'iminsi. Ni meza. Nuzi ko umuntu ko yafe. Ya kubona ku ifoto atari ku si nyuma di. Diaspora. Eh, gura bangutse. Ikana go bukaretse bukaretse. Kidoma. Est-ce que c'est vous? Barai ni bere fi. Rebele. Ariko urumva ko mu minsi ngaho mazanagiye kumunyaga France. Ukuru rageregeje. Wabaye utsita ngaho ku somo. Très magnifique. Ni bere. Kidomange mbazane niki? Wanzane koka. Ikonje ishyushye. Rumwe runini ariko. Tana katoya nikose eh okubanze uyu munsi nazuba ryavuye umeze neza ariko ameze neza makuri y'iminsi meza ku munsi wa gatatu ndakubonye birangiye tubonanye kuburyo umukobwa mwiza gutya hano uzi ko amafoto akugira amabi ni telefone se bya telefone nyine ni byo ngibyo
Munda zero. Ego kusumanze ku Nelson. Ku Nelson. Gisabo niwe bavuze kabisa. None se kama imyenda bayishyize hano. Iyo myenda. Ndabona wari wateguye. Ni ukuvuga ngo utu ni tumwe mutwa nayo nazaniye abantu nayo. Sinari ngize ngo ni utwanjye rwose byari bishoboye kuko kaniga tuzi ko ahangaha kakwira uriya mukozi w'ahangaha witwa manu n'umucoma wawe witwa hatungi neza neza nikanarenga mu itako. Oya ni ukuvuga akangaka urumva nk'umuntu uvuye hari hanze hari ikintu uba ugomba kuza uzaniye abantu. Nise wayizaniye bande ahubwo? Hari bashiki bo kwa data wacu nari natuzaniye. Nari navuze ngo urumva kuva batumfunyikira ndi hariya sinari nigeze ndufungura ngo ndebe uko bimeze. Nari navuze ngo ndufungure hano nibwo nari nicaye mbonye umwanya urumva kugera hano mu kazi stress z'akazi ndavuga ati ndebe uko kaba kameze. Nzafite amatsiko rero nyereke iyo wanzaniye mfite amatsiko. Niko ese ugeze ngo zirahari rega suge mba amatsiko kiretse nta kiretse nta ntaraguteganyije da ntabwo wabinkora naho ubundi ko nakora amenye ibarora ugeze ngo siyibaro nafite ibigabyo ibaro tujya muri amverope koko. Niko namenye ibaro da ibyaha ibyo birihariye wirengagize usanze ahangaha naho ubundi taye ni wowe rwose wageza ngo naro ugira ngo mpano mfite ndi umutayire nesubira urunuro narwankwira ko kuko naguhaye ibipimo byanjye ubu runuro mbaba rundebe wajya ngo narwa wa mugore we pfiri ariko reka nkubwize ukuri kidomo akushunda mana ubisibi ni ibiki wanzaniye asubwa kokero si sawa reba kaga pink abusirune runo rwankwira reba kunurunga nuzi ko najya migatakara none surateganya kunanuka wanakabyibuhiramo ikarisho se barayambara ngo bazabyibuhiremo cyangwa wenda ngo ngenda bitakara hoye reba ariko ubusa kaka green si sawa byibuze akanaho nubwo kaba gato. Oya reba noneho reba ukuntu kadizayini. Oya ureba benanga do reba kandi kumanange gusa kanga kwa nakare ngahangaha ariko umutako yawe ufite ndabona ryajyamo da iri tako ryajyamo shashu nakariso nimwe inkwira wanzaniye ariko ushirire itanagukwirerega twayigabanye byibuze nagira kuko aya makariso ni amakariso ya oji ibaze ko ari imwe yonyine mbonyemo yawe nkwira mu makariso yose ubusa ka aka gacyatsi bitese mwa bitese umeze utese ngo nde karibu ngo sheri ahubwo se burinde mbaze urye ngende fiance ngende fiance ngende sheri fiance ushobora kuba wibeshye mu mvugo gerageza wikosore neza sheri amakariso yanjye ko mbona wayanditse byagenze gute. Ni ukuvuga ngo hari amakariso nayo kuvuga ngo hari amakariso nayo narazaniye bashiki banjye bo kwa data wacu kuva bayamfunyikira nayo ntarafungura ngo ndebe mubwire ko harimo nayo sheri wawe urimo urayareba mubwire ko harimo nayo sheri wawe uhe sheri wawe uhe njyewe wowe uri sheri we diaspora ariko nawe uba watinze igihe hanyuma ngo apfundure yego kamupfundure avote safi komu dabitide diaspora ntugire ikibazo ugomba kumwigisha la france parler la france ntabwo gusabye kumwigisha ahangaha yego mano mbazanire iki turaba tukubwira ntibikenera nta kintu ufata se cyangwa umpereze iriya umuzanira agaseke kigira ubwenge urabona iyi ngiyi niyo yagutuma kandi koko muzanira agasitura cyangwa turakubwira ngo turikenera hanyuma ibyo kurya ndabikubwira mu kanya ndaguhamagara mu ubwo nyine ubwo mu kanya yego urumva nibyo yarasanze urumva nibyo yarasanze ndi kureba amakariso nazaniye bashiki banjye bo kwa data wacu kuva bayamfunyikira ntarayareba niko gusanga rero hanyuma se wowe ndakubwira ko harimo n'izanjye ariko se ikibazo ufite uri perezida waretse akagupurezida wowe uretse ni ukuvuga ngo ibyashyire mwibitindaho
Nese ndi kukubaza ikibazo kimwe. Uri ansheri wawe? Bendegereje. Uhe. Uri. Niki cyawe? Oyo. Nibyo nagusobanuriraga aya makariso ararema yabashiki banje. Abahi bashiki bawe se? Mushiki wese ahubwo uhuye. Okay. Mushiki wawe ntazi nuhuye. Ni kuvuga ngo aya mane narimo na ya Berenice. Berenice no kwa Kayitari. Berenice wa mushiki wawe wambwiye ko. Berenice ni mushiki wawe. Yego. Ariko ishyano riraga koko. Hako. Ese uribuka abantu uri kubesha uri waburi kubyibuka neze ibintu baba baravuze. Urandiye bitse. Iyo muragiye kwoshya narwo amaza kuzunguza ururimi rwe nshuro kanirwe mukara kugiranga abashe gutekereza neze ibintu ari kubesha. Ariko se ndi kubabeshya. Ibyo ndi kubabeshya. Ha uri kubesha wowe ubwe kwitekereza ntago wambwiye ko Berenice ari gikobwa kirwa kikwirukankaho kigutesha umutwe. Uri kumva? Kirwa kikwiyandikira mu message kikwigeretesha kikugirije. None agarutse. Keretse ubaye waranyumvise. Uri kumva ntago ari size zawe. Wait. Ubundi ngiye nk'ikintu usobanura Berenice agarutse ko mushiki wawe. Uyu nguyu ni iki cyawe ngiye ndi iki cyawe. Banza dusobanura ibi ngibi ubundi urese amenye habarizwa amenye nibyo agomba kubaza n'ibyo atagomba kubaza. Unareka kuvanga abantu uvuga ngo Berenice uri uramwewe mushi cyawe ngiye uraje umbwira ko ubwo kwiruka nkaho. Wadusobanura. Tubwire buri wese ni iki cyawe uko twicaye. Ni ukuvuga ngo wowe n'uyu umwe muri mwe ni sheri. Ni ukuvuga ngo sheri wanjye ni ukuvuga ngo igihari urumva nuko icyo umuntu mwatinzeho imyaka ibiri tumaranye urumva ariko se madate wibyegereza umutima imyaka ibiri tumaranye uzi kuvuga neza gerageza udusobanurire neza wibye dimanga madederi uriya nicyo cyawe se icara no il faut que on fait maintenant tubabarire tubabarire indimi natwe turazi uyu nicyo cyawe dusobanurire hanze twakubajije wait a moment okay Nukuvuga uyu niki cyawe ariko sere watubwije ko uyu niki cyawe dusabanure nuze kuvuga umva mbasoba oya akakero buranuta kari kuka tubwira ariko icyo twakubaje cyurumvikana twa twaje mu Kinyarwanda kandi zera bateka mutwe watubwije no le problème ici urumva c'est ni ikibazo kiri ku makariso sibyo nukuvuga ngo wowe ikibazo nuko yajanye tashiri hanyuma nka wandi iki cyawe nje mu tashiri Nyine njye ndi kubabwira akumva wa umwe muri mwashobora kuba yibeshye buretse madederi wiraka ninde wibeshye dusobanurire vuga ninde wibeshye ahubwo none wabibeshye nuhuye duvuga ngo kanaka ntago ari sheri wanjye uri sheri wanjye ubundi utubwire aya makariso ubundi ucagure buri wese umwereke ikariso yanga twereke sebazizanye Nkuvuga nazanye amasaha. Nazanye size zitandukanye. Umva nkubwire umva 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 Gutiye muhungu guse mubese arifasha abakobwa bose wowe uri iki ngende sheri we ngende cyawe ndiki cyawe ngewe birashoboka ko nubwo wibeshye niwe wibeshye uyu ni iki cyawe se uyu ni iki cyawe urumva nazanya amasaye amakariso afite size zitandukanye urumva ikibazo rero kibereye kuri size Ako papa savari cyangwa ne kugiciro uyu muhungu yarifashe nge
nje turakundana sibyo yabaga hanze yabaga muri Amerika ni haba nagamina urumva arangije mu gihe cyo kuza arifata arambira ati rero nzaza kandi hano haba ibintu bya OG reka nzakuzana ati urashaka ko nzakuzanira iki ndaseka arangije ni ubwe wanyibwira ati rero nge reka nzaku ati hano uzi ko aho makariso meza ati umukobwa w'umusirimu yambara amakariso ikariso yagenze mu ndege urumva arambira ati hano haba makariso meza nibwo narindi yafundura papa sawa urumva ashaka kwera ibwi abantu barenze umwe urumva Urumva papa sava arangije ariko ariho n'icyongereza ndawiye ariko ino kariso ariko ni nziza arangije amakariso arayazana ibintu byo bita OG ngo ni OG ngaya niyo makariso y'amaoriginali hariye urikumva arangije nge ndavuga toke nge turakunda nambwira kandi nge nyene ndawo sanza ari pirates ibyo ariko se ubundi wurihuruza mu bikinga guha ijambo wowe urumva ijambo rya makariso rigaragoye urumva papa sava arangije ngewe nyine arambwira ati rero uransanga ahantu ambwira aho ndi bumusange ndaza nje nsanga yicanye n'uyu ngwa makariso yayanitse bari gupfa makariso ndamubaza ntanjye kwita sheri uri ati uri ta sheri wawe mu biki arangije azana hari ikindi gikobwa cyitwa ngo Bernice yari yarambwiye ngo kimwirukankaho none yabwira ngo ni mushiki Bernice ni rukobwa rufite amabuno Rutenga urujumba rwo kumusaba. Ufite namabingo. Oya namabinga cyangwa namashamba rwarwaye. Ariko se urumva naremye uko amuntu aremye kuki mugiye kubona. Urukobwa runini rufite impfundiko uri kumva wivuga bose. Rwa rukobwa ni urugoryi uzuza ibintu byo bakoze n'injo. Ibyo ntaga. Urwo rukobwa bararanye noneho. Diaspora. Urwo rundi mwararanye. Urwo rukobwa n'urucucu rwatwimye busuye. Rukobwa ni urugoryi gera rwa rwatwimye busuye. Ni mushikiwe ngo ni mushikiwe. Ntabwo ambiye kandi mushikiwe. Njye yambiye kandi igikobwa kirwa cyo Araranya muri kigiki. Ya bari mushiki ahubwo n'urukobwa nyine so. Wumve. Wumve. Wambiye mwiki? Oya. Wambiye mwiki? Oya mwirwara. Se diaspora se utamwica atame. Wambiye kuti nabambiye kandi mushiki none numva ngo mwararanye. Ubundi abahungu babura icyo bafite kugira ngo bagire ukuri babwize abantu kuki umuntu ashobora gufata imitima abantu akafata akayizengereza bose akabwirwa ari kuvugisha ukuri ibintu biri kuba papa sava banyikire kigali Ari ko ni kuri ni kigoryi wowe ni gute washatse guhuriza abakobwa hamwe badahuje bose uzi kubabeshya ku meza no makariso ye papa safari karero ndeka mbasobanurire no kuvuga ngo ikibazo cyabayeho nakanga aka katubahirije amasaha aga urumva nari namuhaye saa 8 ariko nani isono ufite urumva uyu muha saa 10 uyu yakerewe hazuye aza bidwana habanzuye basi si ubaha iminsi Ni kuvuga nari mfite gahunda bitewe na gahunda z'akazi diaspora ndamwemeye ariko rero diaspora ndamwemeye ntabwo wajya hanze gutembera ngo urebe hirya n'ubwenge wahize na bwa worusayize harimo ibya Berenice hakabamo dutoya twa matetere nk'utw'uruhinja ubwo se Berenice agenda zitwaye ko yaraya Nese Berenice yazibagiye none se kidoma nazi fast ati ubona cyayimwe oya papa sava mucyane haguruka kidoma busura cyayimwe ikariso n'izibijemo haguruka papa sava haguruka ariko umusa karamo usibye nge siba yanananiranye abantu koko bagasebya abandi umuntu wese akaba yagira ngo mu diaspora wese ateye nkawe sibyo kimwe nuko abakobwa b'intanga batuburira uwiriya bakagira ngo abakobwa bose binabateye gutyo ibi bintu bukora urumva ari byo ni ukuvuga ngo ikibazo cyabayeho ni ukubusanya amasaha icecekere twacyumvishe ariko uko nabikunze neza ugacunga ubwanwa ukambara urunigi mpwemwe yego sinyisha amakoti amashati kumbi uri busa bupfuye urubusa
bwiza bupfuye ubusa uhubwiye rwimbwa none zo rwaba ruhuye ruho rwihembwa iyihembwa yaba ari nyakabwana nyakabwana oya oya ariko eh boss ntago diaspora ntago ari givuze nyakabwana kubera za gahunda za vende vendorari eh boss ngiye ibintu byo gusimbirimo nako diaspora gahunda yanjye imenye umupapa karame uzi ikintu ugomba kwitaho yego no kwimenya sibyo iyo utimenye ngo umenye intege nke zawe nta kindi wamenya kuko ntiwajya kumenya ariko papa sava nuko habayeho kubusanya amasaha ariko rwose ni nabiteguye pe kuko urumva umwe ari kuza saa munani undi saa kumi wenda undakagera saa kumi n'ebyiri ari nabwo y'amasaha mba ngiye kuruhuka na nyuma y'ubusa urongera upange gutyo kuzajya ubaha amasaha cyangwa urabivamo wanaga nk'umubyeyi ndabona bitoroshye pe ariko nta uhantu wahanutse ariko ukora iki ndamwubatse nkaba nkora n'amafinisaje mu mazu umwubatse n'amafinisaje ukaba urenjennye ari muzima abakobwa bagafata agakubita umutwe ku ibaraza ugahwera rwose uzize yego wenda mbiye n'inyamo bakwe ariko ubahennyemo cyangwa ubaneye